Bakunzi ba Kwizera Yesu TV turabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Nitwa Nibamurore Jeannette, ndi umupasiteri nsengera mu itorero bita Gibeon Christian Church. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana riri mu bami ba mbere, ibice bine, umurongo wa mbere. Titire y'amagambo iravuga ngo Elisa akiza umupfakazi umwenda yari arimo. Bukeye umugore umwe wo mu bagore b'abahanuzi asanga Elisa aramutakambira ati: umugaragu wawe ari we mugabo wanjye arapfuye, kandi uzi ko uwo mugaragu wawe yubahaga Uwiteka, none umwishyuza araje arashaka kujyana abana banjye bombi ngo abagire imbata ze. Elisa aramubaza ati: none se nkugirire nte? Mbwira niba hari icyo ufite imuhira. Nawe ati: umuja wawe ntacyo mfite imuhira keretse agaherezo k'utuvuta. Aramubwira ati: genda utire ibintu birimo ubusa mu baturanyi bawe bose, ariko ntutire bike, maze winjirane mu nzu n'abana bawe, ukinge utwo tuvuta udusuke muri ibyo bintu byose, ikintu cyose uko cyuzura ukibike. Nuko amusigaho yinjirana n'abana be mu nzu arakinga, bamuzanira ibyo bintu asukamo. Nuko ibyo bintu bimaze kuzura, abwira umuhungu we ati: ongera unzanire n'ikindi kintu. Nawe aramusubiza ati: nta kindi kisigaye. Uwo mwanya amavuta arorera kuza. Hanyuma asanga uwo muntu w'Imana arabimubwira nawe ati: genda ugurishe ayo mavuta wishyure umwenda wawe, asigaye agutungane n'abana bawe. Amen. Aya magambo ni amagambo meza, ni amagambo nkunda cyane. Uyu mugore yari umugore w'umuhanuzi, yakoraga Imana, yagendanaga n'Imana, Imana yari imutuyemo, mbese yari umunyamasengesho, nicyo bivuga. Ngo nuko igihe cyarageze umugabo we aza gupfa, ngo kandi uwo mugabo we nubwo yarapfuye, nawe yari umukozi w'Imana, yubahaga Imana. Ngo amaze gupfa asiga umwenda yari arimo, ngo nuko bari bafite umwenda. Uwo mwenda nyiri kuwumuha ngo yaje kuwumwishyuza, aje kuwumwishyuza nawe. Ngo ahageze aramubwira ati: nta mafaranga afite, cyangwa nta ibyo uri kunyaka simbifite. Ngo ako kanya ngo destidi wide gide meni henestidi fastofa ene dostidi wide gide meni shala dostidi fastofa haleluya ha dostidi wide gide. Ngo arangije ngo aramubwira ngo nta mafaranga afite, aramubwira ngo mpereza aba bana bawe mbagire imbata zanjye kuko ubuze icyo kunyishyura. Ngo uko arangije ngo wa mugore yigira inama yo kujya gushaka Elisa. Haleluya, kwizera kwe, yigira inama yo kujya gushaka umugaragu we Elisa. Ngo ahageze ngo arabimubwira, aramubwira ati: umugabo wanjye ari we mugaragu wanjye wawe yarapfuye, yapfuye asize umwenda, none baje kunyishyuza, mbuze icyo mbishyura, nta mafaranga mfite, none barashaka kuntwarira abana ngo bajye kubagira imbata zo mu rugo rwabo. Ngo nuko Elisa samubaza ngo mbese ufite iki? Aka kanya ndakubaza ngo ufite iki? Ni igiki ufite mu ntoki? Ni igiki cyagukiza ibibazo umazemo iminsi? Ni igiki cyagukiza intambara ufite? Ni igiki cyagukiza ibigeragezo ufite? Ngo nuko arangije aramubwira ngo hari utuvuta dukeya turi mu mperezo, hari utuvuta dukeya. Ngo arangije aramubwira ngo genda utire ibintu. Kwizera, ndagukangurira kwizera. Mu bihe uhagazemo gira kwizera, mu ntambara uhagazemo gira kwizera, mu bukene uhagazemo gira kwizera, mu bigeragezo uhagazemo gira kwizera. Imana iragukunda, Imana igufiteho umugambi, umugambi Imana igufiteho n'umwiza. Ntabwo izagukoza isoni, ntabwo izagutererana, ntabwo uzakena. Iyo ufite kwizera ntacyo ufite, Imana iguha icyo wayisabye kubera kwizera. Muri iyi minsi abantu batakaje kwizera, ntibakizera Imana, bafite ibindi bizera, bayo
bayobotse iyo kudakorera Imana bayobotse mu bibi ngo niho bazakura amafaranga nyamara mu kwizera ugasenga Imana ukizera niho habufa amafaranga haleluya yaragiye gushaka Elisa yaraziko wenda ari mu muha amafaranga ariko aramubwira ngo genda utire ibintu haleluya genda utire ibintu icyo ufite nicyo ndi buhereho nimba ufite ibihumbi 10 ndabiheraho nimba ufite amafaranga ibihumbi 5 ndabiheraho haguru kujye gucuruza uzunguka nzakuzamura nucuruza ifu izunguka nzakuzamura nduwiteka haleluya ufite iki ngo Imana ihereho igutabara Ese uracyasenga ese ntiwavuye mu byizerwa ese uracyubaha Imana ese uracyakorera Imana nkuko wayikoreraga haleluya va mu byurimo ongera usingire mu maraso Yesu Kristo niho ubutunzi buri mu maraso Yesu Kristo niho gukira biri mu maraso Yesu Kristo harimo gukira indwara mu maraso Yesu Kristo harimo gukira ibibazo n'ibikomere umaranye igihe mu maraso Yesu Kristo hariho gukira ibikomere umaze iminsi ufite igikomere ariko icyo gikomere nta wundi uri bukigukize Ni Yesu Kristo waratutswe waranzwe barakubakuvuyeho ahumura Yesu Kristo yiteguye kukwakira ngo akumara ibyo bikomere kandi abakuvuyeho nibo bazakugarukira bakagusaba imbabazi haleluya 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 baguteranyije na bagenzi bawe baguteranyije n'inshuti zawe icyo ufite bari cyoheraho senga Imana Imana iragutabara babantu bakuvuyeho barakugarukira imiryango irakugarukira inshuti zirakugarukira nuhumure wicika intege ngo nuko aramubwira ngo tire ibintu ngo kandi mu baturanyi ngo kandi ntutire bike ngo nuko nawe aragenda atire ibintu byinshi koko abishyira muri salo abishyira mu byumba abishyira yewe no hejuru y'igitanda hari ibyo yashyizemo kugira ngo Imana imutabare haleluya haleluya nawe ngo Imana ngo nuko Elisa amubwira ngo nagende yikingirane n'abana be haleluya ngo atangira gusenga atangira kuririmba atangira ubwiza bw'Imana buramanuka imwuka w'Imana aramanuka haleluya uko yafashe twa tuvuta atangira gusuka uko asuka niko ari kuririmba Uko asuka ni ku Imana imwongorera utuntu uko asuka ni ku bwiza bw'Imana bumanukira muri iyo nzu uyuzura umwuka wera haleluya haranezererwa harishima kuko Imana yari imutabaye Imana yari murinze ko bamutwarira abana ngo nuko arasuka ngo aradusuka twatuvuta ngo turamanuka Elisa nawe ngo yari ari hanze aho yari ari ntabwo yari yicaye yari ari gusenga Mana kora ibitangaza Mana hindurira amateka uyu mubyeyi afite ikibazo ariko nuhindura amateka iki kibazo cye kirakemuka mana nyiringabo aya mavuta nuyagire menshi kugira ngo izina ryawe ryamamare bano bana bakire kuko uyu mugore yubaha Imana mugabo we yubahaga Imana yahishe abahanuzi haleluya ubwo yari umukozi w'Imana Obadiya yakoreraga Imana yagendanaga n'Imana Imana yaramuvugishaga kandi ntabwo yigeze na rimwe aca inyuma y'Imana ahubwo yayibaga imbere yayibaga hafi Imana yaramwirataga Imana yaramukundaga Imana iragukunda nawe Imana igufiteho umugambi Imana igufiteho niwo kugukura mu bukene umugambi Imana igufiteho niwo kugukura mu bibazo umugambi Imana igufiteho haleluya niwo kukwagura umugambi Imana igufiteho niwo kukwamamaza umugambi Imana igufiteho niwo kukuzamura kakwicazanya n'ibikomangoma umugambi Imana igufiteho ni umwiza ntabwo ari umubi ngo nuko barangije basuka twatuvuta ngo buzuze ibintu byose bamaze kubyuzuza ngo umuhungu we ngo nzanira n'ikindi ngo aramubwira ngo nta gihari ngo amavuta arorera kuza ntiyongera kumanuka haleluya haleluya ariko kwari ukubera kwizera uyu mugore yizeye Imana uyu mugore yagendanye n'Imana uyu mugore yubashye Imana uyu mugore yakoreye Imana Imana iruka ibana nawe Imana iruka ikorana nawe haleluya nawe Imana iragusaba kwera imbuto mu kwera imbuto niwe Imana izagutabarira kuko uyu mugore bibiri muvuga ko yari umuhanuzi yubahaga Imana yakoreraga Imana ni nayo mpamvu Imana yamushubije haleluya ngo nuko ngo barangije ngo asohoka muri ya nzu ngo ajya kureba umuntu w'Imana ngo aramubwira ngo bya bintu byose byuzuye ngo nuko arangije aramubwira ngo genda ugurishe ngo asigara ngo wishyure uriya mugabo ngo asigara gutungane n'abana bawe amen reka nkubwire iki Imana igushakaho iragusaba kwizera gusa mu kwizera
niho uri bubonera bitangaza mu kwizera niho ubukene buri kuvireho mu kwizera niho uri buzamurirwa n'Imana mu kwizera niho uri butabarirwa n'Imana mu kwizera niho ibikomere biri kubukuveho mu kwizera niho igisuzuguro kikuva mu kwizera niho gutukwa biri bushire mu kwizera niho Imana yubakira ingo mu kwizera niho Imana ikora imirimo n'ibitangaza ingo ntizisenyuke muri iyi minsi kubera ko abantu batagisenga ingo zisigaye zisenyuka cyane kubera ko abantu ntibakiba imbere y'Imana ibintu by'Imana babivuye imbere bumva yuko isi ariyo nziza bumva yuko kubaho neza ari byo byiza ntabwo bagikorera Imana nk'uko biri niyo mpamvu ingo z'iki gihe zisigaye zisenyuka zirasenyuka kubera ko abantu batagisenga abantu ntibacyuba Imana abantu ntibakigendera mu kuri abantu basigaye babesha abantu basigaye bagira amanyanga bigatuma Imana itamanukira muri bo ngo ikore haleluya ariko mu kwizera niho Imana ije kubaka ingo mu kwizera niho Imana ije gukorera ibitangaza mu kwizera niho Imana ije kuzamurira abantu mu kwizera niho Imana ije kwamamaza abantu haleluya mu kwizera ni nawe Imana ije kuzamurira abakora akazi bazamure mu ntera abandi babongeza imishahara kubera ko bizeye gusa gira kwizera muri wowe Imana iragukorera igitangaza Imana iragusaba ni igice ufite mu ntoki kugira ngo Imana ihereho uyu munsi mu gitondo mu mahanga mu Rwanda nini mugoroba ni hari ikintu Imana iri kugusaba icyo gusaba ntago gikomeye kiroroshye cyane nukubanza kwihana wamara kwihana ukatura ukakira umwami Yesu nk'umukiza wawe kakubera ubuturo mu bugingo bwawe ukazabona ubugingo buhoraho warangiza haleluya ukizera ugasenga Imana ikagusubiza haleluya haleluya Imana irashaka kugutabara Imana irashaka guhindura amateka y'ubuzima bwawe ariko nawe uyu munota uyu mugoroba gira kwizera haleluya ngo Imana yagusanze wivuruguta ngo mwifata ngo irakubwira ngo baho urangije ubaho ngo asana Imana izana utwenda irakwambika yarabanjizanya amapamba irabanza iraguhanagura nimaze kuguhanagura ngo irangije haleluya ngo ubwiza bw'Imana bukubamo ngo irangije ihera kwirakwambika ngo ube umuntu muzima nyamara kera ntiwari muzima iyo umuntu amaze gukizwa yakira umwami Yesu nk'umukiza we buriya hari aho bavuye abahindutse umwana w'uruhinja mutoya haleluya abagiye kurerwa haleluya sabwe Imana ukamumanukiramo hagatangira kugendana n'Imana ni nka kwa kundi umwana mutoya ababa bamuhetse agatangira kuvuga yatangira kuvuga agatangira kuba umwana w'umwaka umwe imyaka ibiri imyaka itatu imyaka itanu agatangira kwiga agatangira kumenya icyatsi n'ururo buryo umwana mu myaka 12 nibwo abamaze kumenya neza nibwo abamaze kumenya neza haleluya Imana iragukangurira kwera imbuto Imana yagusanze wigaragura mwifata irangije iraguhindura haleluya ubu wabaye icyaremwe gishya uri umwana w'ubugingo uri umwana mwiza Imana iragukunda kandi gufiteho umugambi Imana ibaho umugisha reka dusengane Imana mana yacu mana yera mana ifite ubutware n'ubushobozi dusengeye ubwoko bwawe abari hanze abari mu mahanga abari mu Rwanda mwami mu bihugu bitandukanye bahe umugisha bahe kwera imbuto bahe gukiranuka bahe gukizwa bahe mwami Imana kwakira umwami Yesu nk'umukiza wabo abatarakijijwe kugira ngo babone ubugingo bazaraga ubugingo buhoraho nyemera uri kubane nabo rero bakingurira imiryango mirimo n'ibitangaza bikoreke bahabwa umugisha n'Imana bazamurwe n'Imana batabarwe n'Imana bahabwa icyubahiro n'Imana Imana ibarindire ubugingo n'umubiri abadafite ibyo kurya bibahe abashonje mwana mubahaze mu buryo bw'umwuka ndetse n'ubw'umubiri sengeye ubwoko bwawe aho buri mwami abaremerewe n'ibyaha kugira ngo bakize ibyaha abaremerewe mwami Imana bafite ibibazo bafite intimba n'agahinda mwami mamare intimba n'agahinda abafite ibikomere bo muri ibikomere mwami Yesu girira neza buri wese mu izina rya Yesu wubaka ingo zisenyuka hindura amateka y'ubuzima bwa buri mumwe wese uri kunyumva urakoze kumvisha gusenga kwanjye ni mu izina rya Yesu amen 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 Imana ibahe umugisha telefone ni 0783 36 72 9 0783 36 72 9 Imana ibahe umugisha amaraso y'isaba twikire